Ubutumwa budutumira mu kiganiro n'ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sport, ariko muri ubwo butumwa icyadutunguye nk'abanyamakuru cyangwa se inkuru nyamukuru irimo ni uko hari ahantu banditse ko hari icyo bita surprise. Abaza bati harimo akantu rwose tubabikiye nk'abanyamakuru, ariko nanone n'abareba bagomba kumenya, ni nayo mpamvu twabatumiye. Ikiganiro n'itangazamakuru cyamaze rero gutumizwa ibera. Abantu benshi bariho baravuga yuko mu by'ukuri ari ukuza kwerekana ku mugaragaro umukinnyi witwa Bigirimana Abedi. Yego, ku munsi w'ejo bivugwa ko Bigirimana Abedi ibiganiro yari amaze hafi amezi 2 agirana n'ikipe ya Rayon Sport byashyizweho akadomo. Muri transfer ya Abedi buriya ngo bari kugira na transfer ya Gyökeres muri Arsenal, ibyo bita ama add-on byari byagoranye. Ariko kuri Abedi icyagoranaga ni ukwibaza ngo arasinya umwaka umwe ahabwe miliyoni 22, cyangwa se arasinya imyaka 2 ahabwe miliyoni 25. Niho hantu hari ikibazo, kuko Abedi we yifuza gusinya umwaka umwe agahabwa amafaranga menshi, ariko uzi ko buriya asinya umwaka umwe agahabwa 22, yari kuba nawe ari umwe mu bakinnyi bahenze mu mateka ya Rayon Sport, kuko ufashe imyaka 2 zaba ari miliyoni 44, agahita anganya na Shadrack Bing Belo nawe waguzwe 44. Ubwo rero Rayon Sport ikavuga iti amafaranga dufite ubanza bitakunda, ikongera ikagira iti reka tuguhe miliyoni 25 ku myaka 2, ariko nabwo tuguhe miliyoni 15, izindi 10 uzazihabwe nyuma ya tariki 15 z'ukwezi kwa munani, nyuma ya Rayon Day. Akavuga ati rero ngewe amafaranga byibura niyo yaba make ariko akaba amafaranga ataha, niko babyita, abe make ariko yose muyame. Ubwo rero ku munsi w'ejo icyabaye ni ukumvikana ku myaka 2, miliyoni 25. Urumva kubera ko Abedi ikintu cyajemo nawe arebye asanga akeneye Rayon Sport, urumva kuko izindi deal zasaga naho zitakunze, ariko akavuga ati wenda reka mfatizi nyuma y'imyaka 2 nshobora kuzaba naramaze kwigaragaza ku buryo wenda nanasohoka nkajya gukina hanze kandi naramaze kuzamura urwego. Ubwo rero ku munsi w'ejo rwose byashyizweho akadomo, ibiganiro bivuga ko yamaze no gusinya. Abedi biri amahire ku munsi w'ejo hano kuri ofisi y'ikipe ya Rayon Sport hano Ziniya. Ziniya yashyizeho umukono ku masezerano kabisa, yamaze gusinya. Uyu munsi rero igihari, Abedi ntabwo ari buze gukora imyitozo uyu munsi ku makuru namenye, nubwo yamurikirwa abanyamakuru ariko ntabwo akora imyitozo, kubera ko Abedi buriya muri Rayon Sport bari kumufata nk'ikiza, nkuko navuga ngo barashaka ko yongera kuzamura isura ya Rayon Sport, yaba ari umwe mu bakinnyi bagiye kugaragaza Rayon Sport y'umwaka utaha uko uzaba imeze. Ariyo mpamvu bavuze ngo ni nk'agaseke bapfundikiriye abareyo, bakaza kumumurika kumutangariza itangazamakuru abantu bose bahari, nubwo atakora imyitozo akazatangira gukora ku munsi w'ejo, kubera ko Abedi buriya yari amaze iminsi akora imyitozo ku giti cye, abantu baramubonye ku mucanga ari kumwe na ba Biramahire, nta kibazo cya physique afite. Urumva, ikindi buriya n'umutoza umutoza wa physique Lebitsa Ayabonga akimenya ko Abedi ari buze gusinya, ubura ngo byaramushimishije cyane, ndetse ngo aranamubwira ngo mu gihe ugitegereje gusinya ushobora kuza tukaba dukorana gym. Ubonye ko ari siporo yo gukora gym. Bari gukora mu Urumva? gitondo, Ayabonga akabakoresha mu gitondo gym, nimugoroba bakajya mu myitozo bakajya imyitozo kwa coach Lotfi. Kwa Lotfi. Ariko ubuyobozi buramubwira buti rero ashaka kujya muri gym, amafoto akajya hanze ari gukora gym, bigatuma bimenyekana ko yasinye, kandi ntabwo dushaka ko bimenyekana hakiri kare. Mureke tumumurikire itangazamakuru, tumumurike neza, azatangire gukora yamaze kwerekanwa, yanasinye no ku mbuga nkoranyambaga bamutangaje. Ubwo rero ntekereza ko ariko gaseke Ukiri kuri ako gapfundikiye gaseke, abantu. Ejo mu Nzove hari abanyamakuru bari bagiyeyo nyine, harimo n'inshuti zanjye. Urumva bagezeyo haje umukinnyi, yaje mu modoka bamuhishe cyane, abantu bagira ngo ni Abedi, barebye babona n'undi mukinnyi mushya. Ejo mu Nzove naho hari undi mukinnyi mushya. Abantu niba bararebye imyitozo yari yambaye nimero 28 ku munsi w'ejo 28. yari ahari. Ubwo muri ako gaseke ashobora kuba atari Abedi gusa, n'uwo mukinnyi mushya wundi arimo. Ubwo Hakerekanwa benshi. Nibamushima ashobora nawe kumwerekana. Nta zina rye ryamenyekanye se? Izina rye babaye ngo banze ko Eh? ngo banze Yari mu kubibatangariza. modoka ya fime. Ejo bagiye kumufata bari babishe. Yakoze imyitozo se? Ejo yakoze imyitozo. Abantu bamureba ntibamenye izina rye? Mushya. Abanyamakuru bawe rero nabo bagomba kuhava bamenya izina rye, ariko ubwo harimo abakinnyi nyine nk'uko Irene bivuga, buriya abantu bari kureba imyitozo na siporo mu Nzove, harimo abakinnyi benshi bari gukora test, harimo n'abo umutoza nyine yagiye ashima, ariko nyine abantu batazi ngo byagenze bite, kubera ko baza nta wabimenye. Kuno wenda umukinnyi aza ku kibuga cy'indege, abantu bakajya kumwakira nta wabimenye. Ako gaseke nako turi kuvuga, ahashobora kuza kugaragaramo abo bakinnyi umutoza yamaze gushima bakaba basinye, barimo umukongomani ukina muri defense, urumva, witwa Claude Masire, nawe ushaka kuza gusinya, birashoboka cyane ko ubwo muri ako Amaze gaseke iminsi yaba akora imyitozo uwo nguwo. Ndetse. Ndetse yanakonvense umutoza. Umutoza yashimye uburyo bwe bw'imikinire, mouvement ze, ukwiyangaja kwiwe, gusoma umukino n'amakomande ye atanga n'uburyo ayobora muri defense. Ubwo nawe ni umwe muri abo bakinnyi dutegereje kure kumenya niba koko umutoza ari buze kuza kumusinyisha. Ikipe ya Rayon Sports, sinzi namwe niba muri kubibona, ahantu isa nkaho igifite ibibazo bikomeye cyane, harimo poste yo kuri gatatu cyangwa se inyuma ku ruhande rw'ibumoso. Mu by'ukuri abantu bakurikira imyitozo, uyu muvandimwe rwose Musore. Musore. Wapi. Baravuga bati rwose Impamvu batekereza Paul Jesus. nta gasukari. Ibaze nawe gutekereza uriya mwana Paul Jesus rwose. Sindi Paul Jesus, kumukinisha kuri uriya ruhande rw'ibumoso, ureba iyi miriro ya APR, ureba izo za Mukura tuvuga, ureba za Polisi, zose ni ama ekipa akomeye ku mpande, bisaba ko nawe mu by'ukuri ufite abakinnyi bakina inyuma ku mpande bakomeye. Erega uyu musore Prince, buriya umutoza Lotfi yabanje kumwanga buriya muri Mukura. Yigeze kuza gukora test muri Mukura, kwa kundi gushyira mu kibuga, Umwaka umutoza ushize. arebe kagushima. Umutoza aravuga ati: "No, no, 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 no. Ntabwo byashoboka." Erega Aramwanga, arahakana. Uriya mukinnyi Urumva? asinya, ngiye samabwire, nari mpari ahantu yasinyiye, nari mpari rwose, n'abayobozi ba Rayon narabarebaga muri metero zitarenze 5. Urumva bari babanje kumwanga, ariko umwe mu bantu ba Rayon, urumva nawe ufitemo ijambo ubafasha cyane, niwe wari ni deal y'umukinnyi, aravuga ati: "Uyu mukinnyi njye ndamuzi neza, mwebwe ntimugire ubwoba, nimumuha amafaranga." Barayamuha, wa mugande wundi bashakaga bamutera ishoti. Kuri uwo munsi ni nabwo bagombaga gusinyisha Tansere. Urumva narireberaga perezida Muvunyi atuma umushoferi, aramubwira ati: "Jya uzane sheke nsinye." Urumva umushoferi agiye kuzana sheke kugira ngo Tansere amafaranga bari bumvikanye murare Tansere bagombaga kubanza bari bamubwiye ko ku ikubitiro amuha 7,500,000, ariko baramubwira bati buriya 5. Tansere aravuga ati: "Nta kibazo." Na manager we bari bazanye aravuga ati: "Nta kibazo." Yari ari kumwe na Baba, murabona Baba Rahman. Muri Kiyovu. Team manager. Niwe uri kumufasha muri iyi minsi. Aravuga bati: "Nta kibazo, mwe muraduhaye, muri abantu b'abagabo, ntabwo mwatwambura." Bakijya kuzana sheke, muri ako kanya umushoferi ari kujya kuzana sheke, umwe mu bantu bagombaga gushyira umukono ku masezerano ya Bedi w'umuyobozi muri Rayon yagiye nk'ugiye kwitaba telefone, yaburiwe irengero. Ntimumumbaze deal yatanze ripfa gutya. Niba hari umuntu wababaje aba Rayon, noneho iriya kufura kubisa APR ejo bundi, aba Rayon ngo bari kuyireba bakagwa igihumure. Barababaye, baravuga bati: "Umuntu wanze gusinyisha Tanseri, Imana izamuha ijuru." Barababaye cyane. Yarahemutse Undi we. muntu wabababaje, Saki. Joseph Saki. Mana nyagasani! Abo bakinnyi babiri bariya ba Rayon, kubera abantu babaje mu matwi, bariya basaza rona ni abantu baba bari bize. Urumva iyo uje ukabwira ati: "Abo bakinnyi ndabazi, narababonye gutya, narabakurikiranye, mubareke." Ariko uri umuntu usanzwe musanzwe bakorana. Perezida wa Rayon yavuze ko ari ikibazo cya discipline, abivugiye muri kipe. Areka nibyo. Anavuga ko afite ngo n'inda ngo y'abadepite. Ave. Urumva Iyo nda mbere bamurambagiza Iriya ni ntabwo bari motif. barayibonye. None se abandi Abo discipline mbere bamurambagiza bari barabibonye. Abo bakinnyi Ibyo ni ibintu byaje nyuma kugira ngo ndabireguze uburyo batamusinyishije, ariko kuri we nuko kutamusinyisha Comment Tansere ahantu hose uri harimo gupostinga kutumvikana. Tansere. Comment ziri hejuru, baravuga ati abantu Uzi ngo Saki uvuze kutamusinyisha, ikintu bimaze gutwara Rayon Sport, byatumye bihutisha gusinyisha Aimable Ntarindwa. Ntarindwa. Urabizi ko bari babivuyemo, ariko nyuma yuko Joseph Saki, umwe mu bantu bo muri Sport uko babivugaga, yanze kasinya, basinyishije Ntarindwa, byatumye bongera amasezerano Niyonzima Olivier Sefu, uri kumva? Ni amafaranga. Kuko bari kongera mbere ga Sefu, iyo baza kuba bamwifuza ari kongera rimwe na Serumogo. Ariko babonye babuze Saki, bongera amasezerano Sefu. Bigiye gutuma uyu Karamako Amarakim nabo babyihutishije ibyo kumusinyisha. Abo ni abakinnyi bakina kuri gatandatu. Ese ko bavuga ko Urumva? bazagira abakinnyi 25, ubu ntibarenze? 26, yari yavuze 26, 13 b'Abanyarwanda na 13 b'abanyamahanga. Ese ntibarenze? Bashobora kurenga, hakombaga ni Rayon Sport ko isinyisha umunsi ku munsi, ubundi bagiye kurenga. Bazagabanya. Bashaka kuzagabanya. Bazatiza abandi Bantuza baganijwe bazabatiza n'abandi bagiye batandukanye. Ubwo rero Rayon Sport pe, hari ikintu kimwe mbona ikwiye gukosora, ikintu cy'abantu basinyisha abakinnyi kutumvikana hagati yabo. Umwe yamushimye, undi aramwanze, birangiye bipfuye, bikarangira agiye. Bituma rero binayitwara amafaranga menshi. Reba nk'ubu ngubu nimero 6 ifite ibi: ifite Mable, ifite Sefu, ifite Richard, ifite Gloire Tambwe. Urumva ko nawe gatandatu ajya yikina. Urumva ubwo n'igihe basinyishije n'uyu Karamako. Karamako. Ibaze ba nimero 6 ifite. Kubera iki kudasinyisha umukinnyi Noneho umwe Ibe, ushaka umutoza kwakira? afite ikibazo. Mu myitozo yakoreshaga option ya mbere, ubwo option ya mbere yabaga ari Tambwe Gloire ari kumwe n'uriya Sheri, ariko iyo kipe ntiyabaga igenda. Yagira gutya akaba arahinduye, Ako Sheri ngo akazanamo ntagenda. ngo nka Karama, akazana wenda akazana Karama ko imbere hakina Tony Kitoga. Iyo kipe yabaga ari isasu, yabaga igenda cyane. Noneho yakuramo bano ba musore, akazanamo ba Sindi Paul Jesus, ikipe yatsindaga ibitego byinshi cyane. Ikindi kintu kuri wa musore mwahoze muvuga ejo, Ndong Meng wa convince abari, mu by'ukuri ubona ko umupira afite udasanzwe n'imoso ye. Nabonye akantu umu agent we yapostinze, Anta ari gukora utuntu tw'utu technique kuri ballon ari wenyine, ubona ko nyine azi umupira mwinshi. Ariko ikintu gihari ni kimwe, ngazi umupira pe, n'umutoza nta kibazo amufiteho, ariko umutoza aribaza ngo igihe nakinnye système ya défense à trois, ba défenseur batatu, kuko icyo gihe nta bawinga baba barimo, akenshi nta bawinga baba barimo, akoresha aba wing backs. Kuri kumuvuga ngo kuvuga ngo uramukoresha nk'umu wing backs w'iburyo ngo ntibikunda. Ntibikunda, agomba kuba ari mu winger de nature bari hariya bazamukana imipira batsinda. Ubwo rero batekereza ko wenda igihe bakinnye système ya défenseur batatu yajya bameze nka kumwe, urabona nk'ukuntu Hazard yakinaga muri ya Chelsea, Hazard yegeranye na Costa, ari umuwinga ariko adaheza uruhande, ari inyuma ameze nka second striker, ari inyuma rutayizamu, ariko ajya akina kuko afite qualité nyinshi cyane, yanahengekwa no ku yindi myanya nka nimero 10. Hanyuma andi makuru ari muri Rayon Sport naraye menye, twavuze ko Bedi ngo asinye imyaka 2, twavuze umwe, ariko Abedi ni umwaka umwe, ni umwaka umwe Abedi yasinye, ariko ushobora kongerwa mu kwezi kwa mbere. Urumva, ngo mu gihe Rayon Sport yaba yujuje ibisabwa n'umukinnyi, ngo bigende bikagera kuri miliyoni 50. Ubwo sinzi ibyo ari byo, ariko ni umwaka 50. umwe, ni umwaka umwe. 50 ko zaba ni nyinshi. Nubwo bamwongera birumvikana andi, ariko izi miliyoni 25 bamuhaye n'umwaka umwe Abedi Bigirimana yasinye. Andi makuru narayemenye muri Rayon Ubwo Sport niwe mukinnyi uhenze muri Rayon Sport. Cyane. Urumva, 25 ku mwaka umwe. Andi makuru narayemenye muri Rayon, urumva mwarabibonye ko byaravuzwe ko Biramahire Abedi agiye kujya muri Algeria, nubwo ikipe itaramenyekana. Uwitwa Yves Rutsiro. Habimana. Habimana. Habimana Yves. Niwe muntu ufite amahirwe menshi cyane yo gusimbuzwa Abedi muri Biramahire. Biramahire muri Rayon Sport. Abedi ngo agiye kwigira muri Algeria, ubwo bakazanategereza Fall Ngagne yazagarukira mu mezi ari imbere yamaze gukira neza, nuko bimeze. Kuko buriya Abedi anasinya, bano bapeti bakinnye hanze basinye bashyiramo clause ko aramutse abonye ikipe hanze ahita asubiza Abedi ninde ariko? ahita Ninde asubiza agent wa amafaranga. Abedi? Afite umu agent ukomeye cyane. Ino minsi Gushakira amakipe. Agent niwe usigaye akora Umu kuruta agent wa Bedi n'uwa Gitego. Niwo Gitego Arthur. Ariko Wagitego ni uwa mbere. Barakomeye pe. Wagitego ni uwa mbere. Sha, Wagitego wamuvanye muri Marine direct amujyana muri Kenya. Wagitego Adacenga muri za Kiyovu na he. Akamuvana muri Kenya akamujyana muri Maputo. Ubu bageze FUS Rabat. Iyi kipe ya kane y'umwaka ushize muri shampiyona ya Morocco. Kandi ngo umutoza Gitego twaraganiriye, yarambwira ati umutoza si byo kwikina, umutoza ndeba ijisho ryiza, wa mugani Erega wa yagiye muri Raja. Nga ndeba ijisho ryiza cyane. Ngo ari Raja ku ikubitiro. Urumva ejo bundi banakinnye match ya gishuti, icyo gihe nakinnye rwose iminota ihagije, iminota 70, umwe mu bakinnyi bo gukina. Abedi rero asinya ibi, Biramahire yashyizemo ko naramuka abonye ikipe, shampiyona yaba yaratangiye, yabigeze hagati, yaba itaratangira, agomba guhita agenda. Ubwo icyo akora ni ugusubiza Rayon Sport izo miliyoni bamuhaye zo kongera ubusatirizi. amasezerano. Urumva, mu busatirizi harimo icyuho, kuko wenda igihe Fall Ngagne ataragaruka baba bafite Shadrack Big Bero wenyine, nta wundi mu striker baba bafite inyuma y'uko Abedi agiye. Ariko kubera iyi system akina yanashyiraho umukinnyi nka nimero 10. Agakoresha false nine. False nine. Ubwo Rayon Sport, mu gihe abakinnyi bose biza kuba birangiye, nabonye amakuru ko ifite umwiherero camp baza kujya gukorera ngo mu karere ka Ngoma. Abakinnyi bakaba bahungishije umujyi gato, bakabajyana muri camp mu gihe bari kwitegura iriya match ya Young Africans ya tariki 15 z'ukwezi kwa munani. Ubwo abakinnyi baba bamaze kuzura, Abedi bwo yamaze gusinya, noneho umutoza afite ba bakinnyi bose, hasigaye gusa icyo kibazo cya Biramahire ba Abedi, ikipe yose arahita ayijyana mu karere ka Ngoma, babeho bajya gukorera camp, noneho abakinnyi bakore bari hamwe, umutoza avuga ati reka nyungurure neza, noneho ntegure ibyanjye neza. Abakinnyi manze mbahungishe umujyi, navuga ko ari ubwo niyo Akakina no gushaka imikino y'ishuti, bamaze gukina match imwe y'ishuti na amaze gukina urumva hari ingoma n'ubundi bari gushakamo izo match ku makipe ya hano n'ubundi mu rugo barateganya gukina match ebyiri za gishuti mbere yuko bakina n'ikipe ya Young Africans. Ngoko rero uko byari byifashe.